njya gukora ubukwe, umuntu yarambwiye ngo uzakora ubukwe ntakiri ku isi, ngo uzashaka umugabo ntakiri ku isi, urumva, abishyiraho rwose, abishyiraho n'umukono arasinya, ariko yatunguwe no amashyari y'abantu ntabamenya, ariko nyine Imana yumva, Imana irebera abayo. Cyarangiye ubukwe mbukozi bwiza, aramwara, araseba. Ikintu cya mbere nabwira bagire kwizera, cyo nicyo cya mbere. Ikindi basenge cyane, kandi abantu nababwira babanye cyangwa se bagiye kubana, mubane mwumva ko uwo muntu muri kumwe si marayika, si umutagatifu, ahubwo mwebwe musaba Imana imbaraga, n'uburyo imusaba Imana ibaha imbaraga muri makeya. Kuko ngiye ukuntu nubatse urugo, ntago ngubakiye ku rukundo rw'umugore wanjye, no, ngubakiye mu Mana, sibyo? Kuko abenshi usanga bubakira ku rukundo rusanzwe runo nyine rwa kuvuga ngo sheri bagahana bizu, ruriya ntago rwubaka, biriya baba batubeshye. Urugo rwubakwa n'Imana, kuko urunguru hari gihe habamo akabazo. Iyo hataba akabazo hazamo buri muntu muri kamere yirazamuka, kandi hari umuntu ugira kamere yitiza ku kanya, ariwo handi havamo divorce. Ariko iyo umuntu yubakiye urugo muri Kristo Yesu, ruba rwubakitse koko, ntago ruhungabana. Shalom shalom kuri wowe ukurikiye Himbaza TV, nkwifurije amahoro y'Imana, nkwifurije gukomeza kurindwa n'Uwiteka Imana. Uyu munsi twasuye umugabo, ni umugabo wubatse, wenda hari abamuherukaga ari umusore, uyu munsi ni umugabo wubatse, ari kumwe na madamu we mwiza cyane uri bumoso bwe, n'umuhanzi, ni umugabo w'umuhanzi, benshi bamumenye mu ndirimbo zihimbaza Imana. Kugeza uyu munsi tugiye kuganira ku bijyanye n'urugendo rwe n'umufasha we, urugendo rw'urukundo, uburyo Imana yabashyigikiye, ibintu bigoye, ibintu bikomeye, batwereke gukomera kw'Imana. Nawe aho uri ushobora kubona byanze, ubona Satani ari kukurwanya, ari kurwanya urugo rwawe, ari kurwanya urukundo rwanyu, kugira ngo mutubaka, mwumve ko Imana ihari kugira ngo irwanirire abantu bayo. Reka babanze babibwire. Murakoze, nitwa Karabokimana Patrick. Umudamu wanjye cyangwa se umutambukanyi wanjye yitwa Ingabire Hoziana. Ukabura namuvuze nyine. Patrick, tuvanye kuri. Tuvanye kure, twururanye imisozi, wari watembereye. Ndagira ngo ubanze usuhuze na madamu aguhe ikaze. Hari akana kera kajya kavuga ngo yambi ngo ni yadi, nanjye rero yadi. yadi. Umeze neza? Umeze ni wari umukumbuye? Nari mukumbuye cyane. Nari mukumbuye kabisa. Buriya iyo nk'iyo wenda umaze umwanya munini nk'amasaha menshi utari mu rugo, ni nk'icyo kintu ukunda gukumbura kuri sheri wawe? Ni uburyo nyakira. Mba nkumbuye kuza kwinjira mu rugo. Mbese mba numva naza mu rugo, byanaba ngombwa nkongera nkagenda nkagaruka kongera kanyakira. Bumva wajya ucishamo ugasohoka kongera uko nyakira nkigera mu rugo. Biranezeza cyane. Nawe reka tumuhe umwanya, nka madamu wa Patrick cyangwa sheri wa Patrick, iyo atari mu rugo, iyo amaze umwanya munini atari mu rugo, ni ikihe kintu umukumburaho? Mbura kwaza akandirimbira, akanganiriza, mba ndi njyenyine mfite irungu, mwumva rero iyo ahari abaririmba, abansetsa mu bintu dutandukanye. Muri make ahari nta rungu. Ekada, irungu riba ryagiye. Yego, urugo rwanyu ni urugo rushimishije, Imana yabagiriye neza, ni ukuri. Ariko Patrick, ndagira ngo tuganirize mu by'ukuri, burya ibyiza nabyo bigiraho biva, bigiraho bituruka. Ndagira ngo mutuganirize, ese mu gukundana kwanyu byari byoroshye kugira ngo mbe bigeze uyu munsi? Mu magambo make, ntago byari byoroshye, ntago byari byoroshye, byari bikomeye, ndetse benshi bumvaga bitazanashoboka. Abamaje kumenya urugendo dutangiye baducaga intege, bakabwira umudamu ati se uwo muntu wishoyeho watekereje neza, nanjye bakambwira bati se umuntu mukundanye igihe kitari kirekire, ibyo bintu urabona bizarya bizashoboka? Bisaba nyine kwishyiramo imbaraga, nawe ukagira intego. Jyewe nabikoze kubera ko nari nzi ko hari ikimana mvuzeho, Imana yajyaga imvugaho cyane
aho najyaga gusenga hagiye hatandukanye ikambwira iti nzagukorera ubukwe yajyaga intuma abahanuze nzagukorera ubukwe bwiza cyane kandi buzatangaza abantu ubwo rero usibye wenda abantu bacaga intege n'umudamu wanjye n'iki kandi ndanamushimira kuba ataracitse intege ariko muri ngiyewe nabancaga intege ku giti cyanjye ntago nabumvaga kuko nge nari mfite isezerano eh iyo ntaza kugira isezerano mba nanabivuyemo ariko wowe waruri ku isezerano nari mfite isezerano ry'Imana ko Imana yajyaga yohereza abahanuzi nkiri umwana atangiye kurimba nkiri akana gatoya bakambwira ati humura mwana wanjye ati Imana yaravuze ngo nzagira gutya nzakugirira gutya nzakugirira gutya nkomeza kugendera kuri ayo masezerano Imana yari yarambwiye ariko ntabwo byari byoroshye byari bimeze nko guca mu mahwa ashinyitse byari bigoye hanyuma reka wenda na sheri wawe nawe akunganire kuko ibyo ariyo byose ntabwo wabiciyemo wenyine byari bimeze bite byari bigoye ari intambara zikaze kuko uri umuntu uceka intege vuba byahita birangira zicetse ariko iyo uri umuntu ukomera nyine urikomeza kubera ko abantu bavuga byinshi cyane batekereza kwabo nyine ko imitima yabo ibabwira bagasanga rero ibyo batekereza nawe nibyo bakubwira ngo ukore kandi wowe ubwanye buriya byose ni Imana ibidufashamo itaha abawe ubundi twese twagwa tukarambarara nta kintu umuntu yageraho no kuvuga ngo Satani yacaga mu bantu batandukanye bari bari hafi yanyu kugira ngo urwo rugo rutabaho rutubakwa cyane benshi rwose haba hari ibintu wibuka hari ibintu wibuka uvuga uti ndibuka ko bajyaga bambwira gutya na gutya hari gihe bambwiraga gutya kugira ngo wenda ncogore imbivemo cya mbere cyo barambwiraga ati se bamugabo uramusanze atazakumarira iki nta kintu azagufasha ariko ngiye uko mureba nuko akora nkabona azakimfasha ariko ngo ari ababivuza ara ababitekerezaga bose ndakeko iyo babibonye cyase banageze hano bakareba basanga ko ari itandukaniro y'ibyo batekerezaga n'ibyabaye mu byukuri no kuvuga ngo wowe wasanze bo ibyo bibwiraga ari ubusa n'iby'abana babana urugo rukomereye gute rero nyuma yo gushaka urugo rumereye neza yubo unzi imbere yuko nshaka hano n'ubu ngo ntabwo benshi bapfa kumenya kuko narahindutse narabyibushye keya zibari nyinshi ibintu bitandukanye ntabonaga hano ndabibona yego rero hari impinduka nyinshi cyane yes kandi wasanze koko ari umugabo nyine nk'abandi umva ahubwo menya arenze abandi bose arenze abandi bose abandi bagabo n'ukuri Patrick mu by'ukuri kuri wowe ndagira ngo tugaruke nanone nubwo tuvuze ngo Satani yarabirwanyije Imana irahaba ariko nk'umuntu ntago ibitekerezo bya muntu bibura muri icyo gihe iyi Imana itari yerekana kuba ushobora gushidikanya cyangwa se kuba mbere y'uyu hari abandi wenda waba waranaterese ntibikunde bikaba nabyo byakubera ahisa biseka arabazi birashoboka Hoziana hari gihe yababazi ariko ntabwo byari byoroshye okay waruvuze uti uti byari bimeze bite wenda mu gihe Imana itari yagakora nta gushidikanya wigeze ugiraho gato yewe nta gushidikanya ahubwo ikibazo nari mfite cyari cy'abantu bumvise ko mfite ubukwe bo batazi amasezerano mfite ubundi ari umuntu ashobora kukuvuga akakuvuga nkawe nka Eve atazi iki Imana yakuvuzeho wowe akabona urakomeye kandi urimo uranyura mu bintu bitoroshye cyangwa akabona ufite ingamba zirengeje uko wabyumvisha wowe agashaka nyine kukumvisha ko ibyo urimo bitazashoboka ariko ntiwamurenganya kuko ntago abazi iki Imana yakuvuzeho buri ikintu kimwe Imana nyikundira ibitubwiriraho batazi hari igihe kwisa hari igihe ibitubwiraho bari ariko hari n'igihe kwisangira ubwo ikabikwereka mu nzozi kuko njyewe mu mateka yanjye yego hari igihe Imana bisa yasangaga abahanuzi bakaza bakambwira ariko ngiye w'icyerekezo ndimo ndaganamo ibyinshi Imana yarabinyeretse nabibonye mu nzozi niyo masezerano ari kugenda sohora cyane niyo mpamvu rero njyewe babona ngera ku kintu cyose bakabona sinchamaduka nuko njyewe mba narabi ubundi mu buryo bw'umwuka spirituel nimba ariko navuga mba narangije no kubigeramo ubundi njyewe njya no gutegura ubukwe nari narangije kwisettingamo ko ndi umugabo yego
Kubera ko nari mbizi ko byanga bikunda bizaba kuko nari mfite isezerano. Isezerano ry'Imana. Eh. Ahubwo rero mbonereho kubwira umuntu uri muratureba nimba udafite isezerano ry'Imana haranira kwegera Imana igira ibyo guhishurira ku buzima bwawe. Kuko Imana iguhishuriye ugenda utameze nk'umuntu uri ukinzu bikarito mu maso. Urumva? Ko ngiye abantu bajya banabona confidence ngira bagakeka ko ari ubusazi rimwe bajya kubona bakabona biratunguranye. Nwese reka nkubwire ive wageze hano munzi wanje wahabonye hari buri kimwe hari everything bigikenewe flat nziza irahari amatapi sibyo ni ibintu narotaga munzi ariko bitavuze ngo nabantu bifuza kunkigikira makigikire ariko ndagira ngo mbabwire gukomera ku Imana urabona hano ndimo ndubaka mfite inzu natangiye kuzamura hano hanze nini izamuye fondation nziza kandi Imana igushyigikire nuko igomba kunkigikira kuko yarabimbwiye ive ibubona ni beginning ni tangiriro hari ibindi byinshi yo ngewe nokuri ko reka ngubwire nzavamo umuntu ukomeye reka mishurira abantu wenda batabiza akabanga ngiyewe nzavamo umuntu ukomeye ni nayo mpamvu urugendo ndimo abantu bakomeze gutungurwa no kubibona nk'ibitangaza cyane kuko ndi mu masezerano kandi mu masezerano Imana yambwiye akanakantu gato nka kwa kundi umushofera buri hano ndi mu nzira gahita akamumyateza amatara mwereka ko bari kumwe nange rero utunutu Imana yemera ko rincanira amatara inyereka ati turi kumwe mwana wanjye kabijugonyaho furate hariye ikongera ikambwira ati turi kumwe ikabishyize inzo hano ikongera ikanyereka ati turi kumwe ariko ubundi byiza biri imbere matunda yikomere yani ko bavuga mu gifaya nokuri kandi nokuri bijye bibera isomo bijye bibera isomo abantu bihebye batekereza yuko Imana hari aho yagiye batekereza yuko amasezerano bafite atazasohora kuko hari abantu mu by'ukuri wenda bari mu gihe nk'icyo warurimo mbere yuko ushaka bibaza ngo ese bizacahe ese ni gute Imana izabigenza kugira ngo natwe itwubakire urugonko rwo yubakiye Patrick sibyo Patrick wenda reka mbanze mbaze sheri wawe nawe wasanga ari amasezerano aryamanye kuri we bimeze bite Ebi hari byinshi cyane. Imana yagusize ku isi igenda igira amasezerano ikugenera. Amasezerano arahari menshi cyane. Hanyuma tubwire gukomera ku Imana wabonye umaze kubaka hari ibintu Imana yagiye bakorera bikagutungura akavuga ati nukuri Imana iri kumwe natwe. Njyewe nkijya gukora ubukwe umuntu yarambwiye ngo uzakora ubukwe ntakiri ku isi. Ngo uzashaka umugabo ntakiri ku isi. Urumva? Abishyiraho rwose abishyiraho n'umukono arasinya ariko yatunguwe no nta mashyari y'abantu n'abamenya ariko nyine imana yumva imana irebera abayo cyarangiye ubukwe mbukoze bwiza aramwara araseba mbese abazimu turabica ubu rugo rwanyu so ajya bireba ariko nta kuntu yabatabibona no kuma YouTube abisibye no kubibona no kubyumva byonyine no kubibona ubwe n'amaso ye ndakeka umutima uba wene we wabyimbye wenda nko guturika Imana yaberetse gukomera kwayo Imana yarahabaye ukabyara yitahaba na umva nta nubwo biba byararangiye bibaye mba narapfuye uko imitego myinshi baneze y'urupfu yanyemereraga gupfa nyine ukwesti y'imbuko kugira ngo utubaka utaba umugore nk'abandi ariko byose nyine Imana ibishyira hari ku ruhande kuko hasi imbaraga z'abarozi hejuru hari imbaraga z'Imana ni ukuri hanyuma Patri wenda ndagira ngo tugaruke inyuma gatoya inyuma gato mujya gukundana mujya kwinjira muri rwa muri cya kibatsi cy'urukundo watinyutse gute gutereta umukobwa mwiza nk'uyu nguyu numvisha hari n'abandi wari waraterese wenda ntibyakunda niki cyaguteye confidence ukavuga ngo ngiye kumutereta se byagenze bitse yahise kwemerera njyewe ntago kumutereta ari ibintu erega byabaye hatari njyewe n'uwabaye Miss Rwanda njye namutereta reka nkubwire oya wenda kugira ngo ubyumve neza kugira ngo wumve confidence ngira sibyo n'uwabaye Miss Rwanda ya nkubi imubwiye ngo nda I love you ntiyankubita urushyi
anankubise namurega urumva ngiye ndakubwiza ukuri rero ibyo ntanubwo ari ibintu birenze ukuvuga ngo utereta umukobwa kuba ufite ikofi kandi ufite isezerano ibyo ni ibintu bibiri ngiye nagenderagaho urumva ngiye mu buzima umva budetse mubwire ngiye gukintu cy'ambere nizera ko mu basore bashakisha kandi baba bafite akandimo icyo cyunda kize nana gisinyiro kubera imana nyine urumva icya kabiri nziko mu bantu bafite amasezerano akomeye ndimo ahubwo ngiyewe mba mvuga nti naravugaga nti hahirwa umukobwa nzajyana no mu rusengero abantu barabizi no kuvuga ntago byakugo wapi nabyo kuvuga ngo ngo nzenze ngiye naravuga nti hahirwa uwo nzajyana ariko siwe wakwitereteye ibyo aribyo byose ngiye wamuterese nyine ariko namuterese mfite confidence vuga nti ntanyangara abari ikiwerewere none yabaye ni umuntu usobanutse urumva se kubera iki god kubera imana urumva rero iverekanwe ubwire ngiyewe ntago wenda hari abantu nyine bagiye bandebera wenda ku isura yanjye ariko isura yanjye ndayikunda cyane ahubwo abantu bose bakabaye basa na ba Patrick basa nka ba Patrick bagenda ari indabyo ziri aho ngaho zitambagira aho mu misozi zigenda zitwaye imodoka bamwe batwaye nyine buri muntu wese abantu basa na ba Patrick ariko nubundi oya buri muntu wese uko ari ni byiza cyane ariko ubwo nyine mba nshijemo akantu ko kumvikanisha ko abantu basa nanjye ni beza nta nicyo batwaye sibyo nta n'ibintu birebire hari abantu nyine bashaka kubifata nk'ibintu bikaze ariko nge narisobanukiwe ntago nkiri muri ya myumvire yo kuvuga ngo ikintu mbona ndi mwiza ku tereta uyu nguyu birankwiriye ntago yakugoye ariko yo oyo se ntago yakugoye yari kongora se akaba yihemukiye ntago ari kongora abandi basore mwamu hataniraga ngiyewe navuze ngo ngiye guterita n'umukobwa n'umusore waza yahombye arashya ashora urukundo imitoma nkayimurusha ashora akafaranga nkakubitaho ngiye kuyikofi ngiye kuyikofi buretse isengesho riraje mukanya ikofi nge nta mukobwa najyaga mfurira ngo muhe bibiri oya ikofi narazanaga nkakora mufuka ibyimbyirye ni hoteli wasohokanaga umva se ikofi nakubitaga hasi nkamubwira ni wewe koramo akagenda nkabona yego igikofi agakoramo agafata agakubita mu isakosha ati ndajyana ya ni kutije gufata ndese ati nta ari ndajyana urumva ariko muri makeya abaciye acamo nakaburaga ariko ibiba bimwe ari byo mbabwira byanyabyo kuko nubundi byose ni byanyabyo nuko mbivuga mu buryo busekeje ariko cyo nababwira cyo ni kimwe gutereta muri ngiyewe kuri ngiyewe ni ibintu mu mutima wanjye ntibyangoye ahubwo byangoye kwakira uko abantu bari bwakire iyo miteretere yanjye nacyo kintu cyangoye ahubwo abantu nibo bagendaga ba banzanaho ibintu byinshi byo kubyica no konci intege umuntu yabona nubaka ngo uriya muti papi apimye aka bamupimye akazu keza ngo ariko se ninde buri uzemera kukajyamo uyu nguyu urimo asa umuntu uyu ni umuntu kandi ameze neza kandi nukuri urukundo rwanyu rumeze neza ukwezi kwa buki kwagenze gute se ubundi ko mutambwiye ukwezi kwa buki se nuko utageze ngo urebe ariko byari ibintu byiza cyane byari ubuki n'amata cyane byari biryoshye kabisa hanyuma sheri wawe yarabizi ko uri umuhanzi byari byo byose ese kandi hari ukuntu abahanzi bafatwa hanze ahangaha nka sheri wawe wari ubizi ko ari umuhanzi byari byo byose ese kumwemerera urukundo ntabwo aba wari ufite bwo kuvuga ati wenda ashobora kuba mbeshya afite abandi cyangwa abandi bakobwa bakamuntwara nk'umuntu w'umuhanzi ugaragarira buri wese kareka buri ibintu byose imana y'ibirimo nakido byigeze yijigeze hagati yisubiza inyuma utayisubije kubera ko imana iyo yavuze iba yavuze kandi niyo ikoze ibikoze waravugaga uti uyu ni uwanjye cyane nk'uko ubu ngubu abantu bambwira ngo bazamutwara nawe ubwe arabizi yaranzanye kandi anzana nkunze ubwo mu gihe azagenda ubwo azaba yanyanze ubundi se yagenda ukurikije wenda wowe ke yumuha yagenda oya mwisi erege iyi si ntabwo ari paradiso ubwo se ubona wanjye ntabwo mwami Yesu
Uze nabanjaye ko nashatse ko nambaye meta. Oyao kurikije ku rugo rumeze. Oyo urugo ruraryoshye. Uravuga se wenda byabaye ibindi bindi. Oyo uyu munsi uko bimeze. Uko bimeze ubwo nuse nabanjaye. Ko yankunze hari abandi bahari. Ahubwo namaje gushaka abakobwa bamwe barantonganya ngo narabanze. Ah ariko mwagiye mureka kuntesha umutwe. Urumva se? Umura ntago ari bikibi. Ngo warabanze. Ngo narabanze ndabwiye se. Cye mwabonaga ndi mu rukundo umona nzakomeza iby'urukundo gusa nturi kofi hasi murya gusa. Ngo bashaka ngo mese mpame mu busore da. Ngo bamamagare mbagurire kacyayi fanta dushyira ari ya duselebure. Wapi bo nyine bo bishakiraga kwiryohereza ubuzima. Ariko bagashaka nyine kwa kundi tu uhura n'umuntu kamugurira akamukubita nk'icumi ryo kurya. Bihore gutyo nyine tu. Ko ngewe umukobwa anyereka urukundo abantu benshi bavugira ati nkitangira gushakisha ubuzima. Barambwira gato se bwo ushaka hari umukobwa uzakwemera. Noneho ngi umukobwa yananyereka akankunze. Yananyereka ko nkunze icyo nange namukoreshaga nahitaga muha amafaranga. Ku mafaranga nararekuye pe. Wagiraga ubuntu cyane. Oya si ubuntu ubundi. Navugana uyu mukobwa uje ndamukomveka kubera iturufu yanjye ndi bukoreshe n'amafaranga. Si urukunda nkundi Yesu uko ari ndi mwiza cyane. Niyo mpamvu n'abakobwa benshi twanakundanye ubu ngubu benshi ntekereza ko baba bavuga bati kabisa uyu muntu yaraduhaye. Yaraduhaye buriya bavuga bati iyo tuza kubimenya tukamushaka. Tugashakana nawe. Ko ngiye nta abakobwa umva. Yo umukobwa ambwiye ngarankunda. Sha pe nabahaga amafaranga nkitanga mvuga ni cyamo wenda. Ari umukobwa umwe mu bo twakundanye ni cyo kintu ngiye kuvuga kimwe. Ngiye bona ajya ngundana n'abakobwa bakaza nyine bakambwira ati turagukunda ibyo gusa bikarangira. Ari wundi wanyemeje rero noneho umubwiye ndi ndagukunda. Uzi ikintu yakoze? Yaraje niwe umukobwa ambira wampaye bizo. Yampaye bizo ndwari sereri. Nange kwikubita hazi. Bisi ibi bintu bimbayeho ni ibiki? Aratinyutse bizare ima numvisha ari nka bombe inkubise. Sha nuko. Ariko urumva ko ibintu byavuye kurerega. Waje guhitamo uyu nguyu. Hari akantu ngira ngo rero mu utubwire. Wenda ushobora no kuba utarakamubwira simbizi ariko hari ikintu ubona arusha abandi mu byukuri. Ngira ngo umubwire umubwire uti sheri wanjye ndagukunda kandi ura uri wanje se ikintu arusha abandi kuri areka mu reka tuye tureka kurya aryana ikintu arusha abandi subwo navuga kari ngiye mvuze ko ari ikintu arusha abandi naba mbeshye ntacyo oya gusa icyo mvuga muri abo mwahuraga bisobanure buretse mbisobanure kuko arega hanga tuba twinspira abantu benshi ive yego buri hari ibintu abantu bajye bakoresha no mu makwe ugasanga umuntu bamuzanye ngo nemusi avuze ibintu bidahari bitari no muri bibiliya ugasanga nyine arabivuga akoresheje ijambo ry'Imana ariko akabeshye sheri wanje ikintu yakoze nicyo ikintu yakoze nabonye cyantunguye sinavuga ngakirusha abandi nuko yampisemo sibyo ariko kuba yaramisemo si uko ari n'undi utari kumitamo nawe nkuko ntari atari ku burundu muhitamo ahubwo we ngiyewe kuri ngiyewe icyo yakoze ahubwo cyanejeje umutima wanjye nuko yampisemo sibyo kuba yarampisemo mbiha agaciro ndanabimwubahira niyo twagirana wenda urabona kwa kundi nta bajya bavuga ngo nta bazi bana zidakomanya amahembe oya nago turinka urumva ina babana wenda batagirana utubaza ahari abantu nuko ariko ngiyewe icyaza yakora cyose nahora nzirikana nti yamesheje agaciro yatumye nambara impeta yego ibyo reka mbimo yewe urukundo rwanjye ngingira urukundo rupfutse pe rwiza ngira urukundo rwiza rutari rwa ndirwo kubeshya beshyanya impamvu nta na ryohereza ngo mvuge ibindi bintu bikaze ngo ni filiti ngo oya hari ibyo mvuga yego ntera burage ariko urukundo rwanjye rwanyarwo ntago rugaragara mu mitoma rugaragara mu bikorwa nawe arabizi ko nge sinyambasha kwiyoberanya yego pe nokuri hanyuma wenda mbere yuko dusoza tugana ku musozo uko ndaza kuba umwanya mugire no ni inama mugira abakobwa na ugira abasore batandukanye badukurikiye ariko ndagira ngo ese imitego bagiye babatega nibyo Imana yakoze mwabigereranya mute
gukomera kw'Imana mu rugo rwanyu kungana iki? Ukuntu rero imitego y'abantu bayiteze barayitega, ariko Imana ugahita ikayikura, bagategereza kubyuka wapfuye bagaheba, bagategereza kurwara bagaheba, ibintu byose bakora bagasanga barakorera ubusa. Imana rero yarahabaye iradushyigikirana, n'ubu turacyari kumwe, bameze kutwitaho rwose. Kandi muri ku masezerano yayo turacyarindiriye menshi menshi cyane. Turindiriye byinshi, yatubwiye ko izabisoza. Kandi igenda ibisoza ku murongo, igenda ibikurikirana. Amen. Hanyuma Patri, niki wabwira wowe abajene by'umwihariko bakijijwe n'abagabo? Ubu ngubu uri umugabo, nabo bakijijwe, iturufu wabonye ifasha umuntu kubaka urugo rugakomera? Ikintu cya mbere cyo reka mbere nibyo icyo cyumbajije ndakibuka, reka mbanze namamaze chano yanjye yitwa Karabokimana TV. Karabokimana bifatanye, ukandika TV ujyeho nkore subscribe. Twarangije ukanagera mu wa subscribers 1000, ubu turacyazamuka bagende bakore na share. Ture ko natwe bazatangira kuduhemba. Bo kindi warumbwiye ute abagabo wababwirira ni irihe banga bababwira n'abasore cyose? Ubwo wenda reka tubwire abantu muri rusange. Ibanga navuga rya mbere nuko bagira ikintu bita kwizera. Kwizera ingo zabo bazubakire ku kwizera. Ikindi basenge cyane. Senga kutagira kwizera simbizi, nziko bitapfa gukunda cyane, sibyo? Ariko ikintu cya mbere nabwira bagire kwizera, cyo nicyo cya mbere. Ikindi basenge cyane, kandi abantu nababwira babanye cyangwa se bagiye kubana, mubane mwumva ko uwo muntu muri kumwe si marayika, si umutagatifu, ahubwo mwebwe musaba Imana imbaraga n'uburyo imusaba Imana ibaha imbaraga muri makeya. Imana ibaha imbaraga kandi kwizera Imana cyangwa kwizerana? Imana ibaha imbaraga ibashoboze kandi abo bantu bankurikiye bagire kwizera. Kuko ngiye ukuntu nubatse urugo, ntago ngubakiye ku rukundo rw'umugore wanjye. Ngubakiye mu Mana. Sibyo? Kuko abenshi usanga bubakira ku rukundo rusandwe runo nyine rwa kuvuga ngo sheri bagahana bizu, ruriya ntago rwubaka biriya baba batubeshye. Urugo rwubakwa n'Imana. Kuko urunguru hari gihe haba makabazo, iyo hataba yakabazo hazamo buri muntu muri kamere yirazamuka, kandi hari umuntu ugira kamere yitiza kukanya, ari wo handi havama divorce. Ariko iyo umuntu yubakiye urugo muri Kristo Yesu, ruba rwubakitse koko, ntago ruhungabana. Kuko nk'ubu ngiyewe nshobora gusanga yagize kamere, naravugaga nti yarazaga kampa kei, uyu nguyu naza akampa bizu, natambuka inkweto ntazikuremo, ibyo ntacyo bindebaho. Ngiye ndavuga nti ndi umukristo, nubakiye kuri Kristo, ubwo ni uri buntunganyirize uko bimeze. Nimba mbona yagize akabazo wenda hari ukuntu yahindutse, nkavuga nti Kristo iyoborere madamu wanjye, ndabona wenda hari ukuntu byagenze. Cyangwa nawe akavuga ati Mana Patrick Musange, ndabona hari ukuntu yahindutse. Sibyo? Nuko njye niyubakiye nuko niyubakiye urugo rwanjye, kandi ndabizi ko ruzagenda neza. Yes. Imana ishimwe cyane. Reka nawe wenda agire icyo abivugaho, niye nama wagira abakobwa ndetse by'umwihariko abagore, kuko nawe ubu ngubu umaze kuba umugore. Abagore iturufu yabafasha kubaka urugo rwabo rugakomera? Guca bugufi, kubaha abo bashatse, bakubaha Imana, ubundi bagakundana, bakumva nyine ko umugabo ari umugore atari umugore mugenzi wabo. Umugabo ari umugabo, umugabo ari umugore, muri make ni baba bagabo bagume kuba abagore, bagume baba abagore nyine, bemere uko baremwe, ubundi bubaha abagabo babo bazubaka pe. Iryo jambo avuze uraryumvise, uraryumvise Yves? Aragira ati abagabo bakomeze baba abagabo n'abagore baba abagore. Ariko noneho wenda ikindi namwongereraho, buri muntu yubahe mugenzi we, ariko buri muntu agendere uko Imana yamuremye. Icyo si cyumvikana? Cyumvikana cyane. Twubahane, twuzuzanye, ariko
buri muntu aha gaciro mugenzi we, umugabo abo umugabo, umugore abo umugore. Icyo nticyumvikana ibiri kiriya. Yes. Ikintu nje gusorezaho rero, nje gusoreza ku bintu bibiri. Icyambere, nabonye amashusho y'ubukwe bwanyu. Ese ntago byagutunguye kubona itangazamakuru ringana kuriya mu bukwe bwawe? Wari ubyiteze kuzakora ubukwe bumeze kuriya bw'igitangaza? Nari mbyiteze. Kubera iki? Nari mbizi rwose. Ibyo ntabwo byanunguye, nari mbizi cyane. Kubera iki? Kubera ko nyine Imana iyo yagusezeranyije ikintu iragisohoza kugira ngo izina ryayo rigomeze ryubahwe. Yemeza abantu. Wari uryamye ku isezerano n'ukuri. Hanyuma rero icyanyuma Patrick, ninde uheruka kubwira undi kamukunda? Yewe we. Yewe gukundana se ko tubibwirana buri munsi ni banza ninge uheruka kwimubwira ngire ngo na wanyibutse nimba nibeshye ariko ntabimubwira cyane oya reka tubwize uko nibo byiboka raka nini ninde uheruka kubwira ko tubibwirana buri munsi kajya ni ijambo rikomeza ubwo rero ngiye kubaho uyu mwanya sinze wenda niba muri buvuge ndagukunda ariko buri wese abafite ijambo yumva riri ku mutima riri hafi yatura umukunzi we imbere ya kamera rwose abari wowe ubanza ijambo ry'urukundo rikomeye ndimubwire reka ndimubwire mureba ngiyewe icyo nagusaba cyo cyangwa icyo nakubwira cy'urukundo ijambo nakubwira ryerekana ko ngukunda uzajye ushishikariza abantu kuba umwe icyo nicyo cyambere iyo niryo jambo ry'urukundo riruta ndagukunda kuba umwe kandi abantu bose ujye ubabwira ko Imana ariyo isumba byose icyubahiro ari cy'Imana ubatoze guca bugufi icyo nicyo cya iryo ni jambo rya kabiri ry'urukundo nawe ngira kantu umubwira mureba mu maso ariko sheri wawe yego wanjye ndamukunda cyane arabizi I love you too nabibona mushimire se mushimire gute se uko ushaka nyine ni niba umuhobera niba umu Sheri jomba hane cyakibize cyanjye nge namuha ibibizo byinshi buriya waranshimiye cyane nange mba mushimiyemo buriya no kugira gutyane ni byiza cyane kimwe mu byo wamuhaye namuhaye urukundo rwinshi cyane kweri Patrick reka mbashimire cyane n'ukuri kandi Imana ikomeze ibubakire bayi kugira urugo rw'umugisha bose bifuze kumera nkamwe bifuze kugira urugo rwiza nk'urwanyu kandi ikomeze ibubakire nukuri ni mutagwa isari muzasarura niko babivuga nabandi benshi batandukanye badukurikiye babigireho byinshi babigireho kubaka urugo rwabo mukubahana mukuzuzanya mukubumwe ni byinshi cyane babigiraho ugiye gusoza dusengera reka nsoze mbasengera ariko n'umuntu uza gushaka ko tuganira ijambo ry'Imana ngende n'umubwiriza butumwa nimero mbere yo gusenga reka yifata agapapuro na gakaramu cyangwa ufate telefone yawe wandike ni 0786 658 5784 iri no kuri WhatsApp ubundi icyo nakubwira umuntu duteza amatwi wikwiheba wicika intege ibyiza biri imbere kandi naho byagenda gute naho ubona ubuzima bwa gucanze ko ariko kose humura Imana izagira gutya ubona ubwo buzima irongera bugaruye ibintu birongeye biciyemo bigenze neza nawe ifaranga rirongeriraje reka dusenge Imana witeka Imana nziza Imana nyiringabo Imana ya Isaka Imana ya Yakobo Imana ya Patrick Imana ya Hoziana ndagushimiye kukuri Imana igira neza ndagushimiye kukuri Imana ifite amaboko atandukanye n'amaboko y'abana b'abantu ndagushimiye kukuri Imana nkuru ndagushimiye kukuri Imana isumba byose Imana ndagushimiye kuko uri Imana nyamana ushimwe rero kandi ushyirwe hejuru turakunezerewe muri aka kanya tunezerewe Himbaza TV kuba badusuye ubaho umugisha kandi cano yabukomeza uyamamaze cyane Ive nawe ukomeza umugire neza nawe uzamuha urugo rwiza kandi uzamuteza intambwe ikomeye nawe ibyiza byinshi yifuza azabibone uwiteka Imana rero ndagusabye kugira ngo ukomeze uhe umugisha umuntu wese wabashe kureba iki kiganiro umuhe umutima wo kugihereza na bagenzi be ashobora kuba hari umuntu wihebye atabonye uburyo abo nicano ariko bamuhereza iyi link agahita nawe azanzamukiramo Uwiteka rero ndagusabye kugira ngo dukomeze kandi nanjye ukomeze nkomeze unyambike imbaraga z'umutima n'umukunzi wanjye kandi bigende uko nguko ngaho umugisha buri muntu wese wari urimo aratureba umugisha n'urubyaro rwa ababashije kubyara abakiri abasore cyangwa abakiri inkumi nabo bigende gutyo ngaho ugira neza abo bantu bose uwo umugisha n'abayobozi bacu b'igihugu His Excellency na madamu we n'umuryango we wose muri rusange nabandi bayobozi bagiye batandukanye kuva ku nzego z'ibanze ubaho umugisha dusenze twambaje mu izina rya Yesu Kristo amen.
urakoze cyane, Imana ibahumugisha. Yego.